Umeze ute? Sha, bari aho, barashima. Solange ameze neza? Sha, ari aho. Ndabona nawe warakuze, wabaye inkumi. Ese ubibona se, basigaye bahaha bapoza. Nawe ejo bundi uraba washyingiwe. Yes, si ubwo nanjye. Eh, umwaka umwe uri kubura ngo usoze kwiga se? Umwaka umwe ya gusa ubyibagirwa, ndacyabura 2. Warasibiye se? Oya se, gusa ubyibagirwa ni 2. None se mana yanjye, sha nari nkukumbuye, ariko nkumbuye mama cyane. Sha, nawe aragukumbuye. Si ubwo wazadusura, uzabasure pe. Nzabasura erega, ntabwo urugo se. Umva ukuntu nari mvuze ngo uzadusure, wagira ngo ndacyabarizwa, yego ndi kubarizwa hariya. Se tugiye kubasura. Tugiye kubasura. Yewe mana, nari nkukumbuye. None se bofre ari hehe ko ntawe ndeba? Eh, chéri yagiye mu kazi. Yagiye mu kazi, araza mu kanya. Birumvikana, ntabwo nari nzi ko nyine nawe byakubangika. Sha, ni byiza. Urabona se urugo rwanjye rumeze gute? Ni Kutambwira. heza, nahakunze. Wahakunze? Uje kuhaba rero. Murakoze. Ni biki? Isuwe. Utu- Ubundi uruhuke, manza umpa amakuru ya karitsiye, ntabwo maheruka, ndumva umva. Sha, nyine ni ukuvuga afite ubukwe nyine. Uwo mwita rero yazina muzira nyine muserereza, ngiye mwita Kariza. Kariza nyine afite ubukwe. Byarashyushye, ntugire ngo ahubwo nyine ntangajwe n'ukuntu ataraguhamagara ngo batwerere. Oya, ntabwo yari yambwira. Alice se, babandi bari batuye hirya yo mu rugo? Alice asigaye afite botike. Eh. Yabaye umukire. Ndumva yarabaye boss lady. Cyane, asigaye afite akabotike nyine, chéri we yamushingiye. Chéri, meze neza, ko batinze gutaha? Wekere, wamubere. Meze neza. Meze neza. Numukumbuye cyane. Aya, nari mukumbuye umwana. Ese uri gute? Niriwe neza, sha, twihambire, niriwe. Shishe. Karame. Uri neza se? Niriwe neza, nari nagukumbuye, nakuzi. Cyagiye byihorera. None se akazi kagenze neza? Sha, byagenze neza, nta kibazo. Ubwo se uriwe neza? Niriwe neza, ariko nese kuki watashye utinze uyu munsi? Oh, chéri, ni akazi kenshi. Akazi kenshi. Ariko nizere ko ngo bitakwishe. Ntabwo ryanyishe cyane. Ntabwo byose. Hapi, narebye televiziyo. Nahoze ndi kureba filime. Ahubwo uyu munsi uzi ikintu niba ntekereza se? Ukuntu mukunda cyane. Chéri, nawe urakabye. Oya, Urakabye. bitewe n'ukuntu mukunda. Nyine bisigaye bituma ntakora akazi neza. Iya chéri, nese se ubura ataha ukansanga mu rugo? Oya chéri, erega amasaha dukora urumva ni menshi. Kandi murumva njye nawe twimariye vuba. Ndagira ngo nze nkurebe. Ariko jyewe n'ukuntu ari keza. Ntabwo bikabije, ahubwo se chéri, ngiye wanshakiye ikintu cyo gukora nkajya ndeka kwirirwa mu rugo. Ese nawe ushaka kujya gukora? No, ntabwo mba nshaka kuvunika. Chéri, nyamara ushatse wareka nkajya njya gukora nanjye. Okay, ibyo ndaza kubitekerezaho, ahubwo se ntaribagirwa. Wa murumuna wawe yarahageze? Wa murumuna wanjye? Yego, yaje, araryamye. Yaje? Yarabonye, yego. Ese kutambwiye ngo musuhuze? Chéri araryamye, yaje nyine ananiwe. Ngo yaje ahagaze, ariko ndaje mu kanya njye kumubyutsa, nawe ujye muri douche ujye kumubyutsa, ubundi aze gusuhuza. Shabuze ikintu nyine unyibutsa, nimba ari ikintu nanga kugenda muri ariya mabisi uhagaze, none hari igihe wabaga wicaye ukabona nyine nk'umukecuru araje. Urabizi. Ngo haguruka sha, nyine ukamuhagurukira. Ukamuba nese nyine isubize, ni ikinyabupfura kuba. Cyane ko bigomba kugenda, ariko nanone wumva wageze nko mbere yahise aza araguhagurutsa se, ariko nkawe. Njye naragendaga nkicara inyuma batabibagurutse. Sha, wowe wibaga ubwenge gusa. Nyine hari ikintu nakibwiriza nyine, urumva njye nawe tugiye mu modoka dugasanga imyanya yuzuye, ntabwo uhagurukira kandi gusa, ariko ntacyo wenda wareba ko yakangutse ukamubwira, ukamusuhuza, nta kibazo. Okay, nta kibazo, reka mubwire. So, I love you. Love you too. Ariko maze kubyibuha. Ko wagira ngo uracyafite ibitotsi? Ngwino musuhuze, urahita usubira kuryama. Chérie yaje se? Yaje, musuhuze. Bene bite? Mwese yabaye inkumi. Chérie yabaye inkumi. Ahubwo se ko mbona mungana? Turi kungana. Bene, tambuka wicare hariya. Karibu. Ariko uracyafite ibitotsi? Byarashize. Chérie, Karame. ndabona murumuna wawe yabaye mwiza. Yabaye inkumi. Ese Ben? Ben. Nyine firigo iri hariya, uzajya ufata icyo ushaka, sibyo? Mbese hano urisanga. Ujye wumva ko uri mu rugo kwa papa na mama, hano nta kibazo. Murakoze. Chérie. Ya, namwishimiye. Urakoze cyane. Ni iki babwira beau-frère? Murakoze nyine. Murakoze kuba mundetse tukaba tugiye kubana nyine. Ya, turabyishimiye kandi nanjye nishimiye kubana. Ni karibu iwacu. Ese se mufite amasomo ejo bundi? Sibwo muzatangira? Yego. Okay. Ntacyo uba wimenyereza hano. Utembere se, chérie, uzamutembereza. Nzamutembereza n'ikigo azajya bakira hagufi, ntabwo ari kure. Cyangwa hirya uzamutembereze. Umwereke buri hamwe, ajye kukugurira. Sibyo? Kuko nagashya. Ni utuntu dusanzwe. Tw'uduki? Tuba tuzi. Akurumva niba mutuziranye njye ntabwo sibyo, chérie? Nta kibazo, ejo tuzatembera. Ya, ejo muzatembere nta kibazo. Nanjye nzagerageza ntahe kare. Kugira tuzajyane. Iyi tuzajyane, nta kibazo. Ubwo rero reka nanjye kuruhuka, sibyo? Ndajya ku meza nyine ndangije gukaraba. Nta kibazo. Bene, waba usubiye kuryama se cyangwa uba wicara uri kureba televiziyo? Ajye kuryama, ntabwo ibitotsi byashize. Nta kibazo, reka mbategurire ifunguro, ndababwira muze ku meza. Nta kibazo. Nta kibazo. Ariko uritonda cyane. Ariko ntacyo uzakomeza witonda, sibyo? Umwana mwiza nzakubera. Ya, Nta kibazo, chérie. Bene. Meze bite se? Ko Ben? Siko mbona nta mahoro afite hariya. Ndayifite. Mwese bari kwicara nta kibazo. Nta kibazo. Siko ngo dukore Ya. Nakuzi. Ko Ben? Siko witonze cyane rero. Hapi. Ntabwo ufite se? Ya. Mwese wandebye. Ufite isoni. Chérie yagiye se? Yagiye kare. None se ukigera hano wambonye ute? Mbese nyine muri make ni ikibazo. Nyine nakubonye neza, nakiriye neza, ndabikunda. Urabikunda. So nanjye rero kugira ngo ugiye ko cyiza nakwakiriye neza, ndumva umwana mwiza, sibyo? Si gato bibamugaye, sibyo? Ndumva umwana mwiza, ubwitonzi ugira n'umusore musa witonda. Nditonda. Okay. Ese mu buzima busanzwe ukunda gutembera just? Njya nkunda gutembera, njya ntembera na sister. Ujyanye n'undi muntu utari sister wawe byakunda? Kera nibwo nsohoka n'abashuti banjye. Okay. Barazi. None se ubwo hagize undi muntu ugusohokana byaba byiza cyangwa? Mumpaye uruhushya nagenda. None se ubwo abana ngiye kukubwira ngo dusohokane byagenda bite? Ntugire ubwoba. Twajyana na sister. Oya, just njye nawe, kuko urabona sister wawe ntabwo aba ahari. Sibwo twabaza tukamubaza, nta kibazo. No kandi sibyo, ntugire ikibazo. Ya, kereka tujyanye nawe, ntabwo nagenda tutajyanye, ntabwo namenyereye. Okay. Gusa nubwo nari mbikubwiye just kugira ngo wenda njye nawe wenda turusheho kumenyana. Ese turi umuryango umwe? Yego. Ese ndamutse mwaka gift mwakemera? Nakwemera. Ariko ubwo uranyemera ko tuzasohoka? Nta kibazo. Okay. Ndabahumuriza. Ni ngombwa. Nta kibazo. Uri kumbeshya, humuriza nyine mbone kwamira, sibyo? Kandi Urabikunda se? Njya kukaguha si wenda ngo rero nagakwandika se? Sikeza shamura nabiranye nyine. Twari kanini. Rero kuboneka nyine ntacyo tuzakugirana, sibyo se? Shaka kubera ahubwo sinzi impamvu dushaka gusohoka, kandi nyine gasohokanye byaba ari byiza cyane. Urakoze. Ubwana nagukubise kagakumu niko nkunda cyane, si keza cyane se? Ya, ni keza, urakoze. Ndongera mbwire nyine, so ukigera aha ngaha nyine nasi nishimye nyine numva gutana hano nageze no kwiga sese uzabona hano. Nimubyemera nzahaguma. Oya, nta mpamvu yo kubyemera. No mu Ahubwo rugo babyemera. Mu rugo se? Mu rugo ntabwo babyemera, ahubwo mba ntekereza ngo byibuze wowe ubyemeye, ariko ubwo ubyemeye nta kibazo. So urabizi ko bimaze Oya, ndabyemera. Uremeye uyu munsi rero ubimenye nyine ni mwiza, sibyo? Urakoze. Gusa nyine hari izindi gahunda dufite se? Ariko twanakomeza twiganira nta kibazo. Oya, nari ngiye kujya gusasa no kuzinga imyenda. Gusasa? Okay, ubutaha nijya gusasa ubona. Chérie, ntasoni. Umusore yagize Ubwo nsanze muri mu biki? Niko muko rero nsanze muri mu biki wena chérie? Dushobora gukora gake tuba turi kuganira. Ntarakara si ibyo mbonye, ntabwo mbibonye. Iki se utangiye no kunyegera ku muvandimwe wawe? Gukekera ku muvandimwe wanjye, ndabyumva, ni umuvandimwe wanjye. Ahubwo yaranagushaka. Ariko se amaboko yanyu yarafunye nk'aho bayahuje na supaguru, byagenze gute? Nakwiriye nta kibazo, ahubwo yaragushakaga wenda uraza kumubwira icyo. Ben. Tuza, sibyo? Mwari muri mu biki? Tuza. Ntacyo, ntacyo. Eh? Tuza rero. Ntacyo. Oya chérie, ntukajye umbwira gutya. No idukekera ibintu. Umuntu ataramara n'icyumweru. None se chérie, kano kano utangiye kuntera icyizere. Bivuze ngo nagiye, mwebwe mwisigarira muri ibyo ngibyo. Okay, sawa, witekereze ibintu kama njyewe nuko yakumbajije ngo ko waba ugiye nkaba mutije kano kumara kari keza, sibyo? Yagushaka ahubwo nakubwira icyo gushaka, sibyo Ben? Ben, chérie kanzi. Ben. Chérie, akasi sikaya ku mukawe. Ben, Ni ibiki nsanze wena chérie mwari murimo? Ntabyo, nuko yari kumbwira ngo kumuka bambereye, nta kindi. Kagabo. Ben. Aka gakomo si aka chérie. Eh? Agakomo chérie akuye Dubai ejo bundi. Kakugeza mu kuboko gute? Nyine yarampaye impano. Yaraguhaye iki? Nataragiye ndimo ndakoropa. Subiramo uko wari uvuze, wari umbwiye gute? Narivuze nyine naraturaguye ndimo ndakoropa. Oya, ngo yaguhaye iki? Amatwi yanjye arumva ukuzi inzoka yumva itagira amatwi, niko amatwi yanjye ameze. Ngo yaraguhaye iki? Ariko Ben, aka kanya utaramara n'icyumweru ugiye kumpangayikisha, ugiye kumpangayikisha Ben. Bwambwira ibintu nsanze mwari murimo kugeza ubwo yaguhaye agakomo, yurije indege Dubai akakazana, akaba yakaguhaye nawe ubwo atarakamarana n'icyumweru. Nanjye mugore we naramwinginze ngo akama aka kanyuma, ahubwo akagenda akajya kungurira ibingibi na afura bigahita bicika. Nsobanurira. Bivuze ko ntabwo nari musabye kandi nyine yakaguhaye mu ruhe rwego, nibyo nshaka kumenya. Ni wowe mbwira, nsubiza uburyo byagenze kugira ngo nze nsange yaguhaye n'agakomo mwicaye no mu ntebe, reka reka mube yafatanye. Njye mpingutse hariya nsanga mudafatanye. Ben, aka kanya mpamagare bamusubire mu rugo, ushobora kumbwira ibyo mwari murimo? Oya, ndakubwira. Mbwira. Nyine nari naje noneho twicara hariya banza nicare akaba bakuru. Inde wasanze undi muri salo? Bo bahamusanze. Nuko uraza uhitendeka gutya impande y'umugabo wanjye uricara. Kuki utaze gusanga ari muri salo ngo usubire mu buriri, cyangwa ugende ujye mu gikari ujye gukora imirimo? Ubu nta kintu ugera cyo gukora ku buryo nari kuza nkasanga mwicaye muri salo. Reka reka, televiziyo harimo uturirimbo. Ariko Ben, uhindutse mwanya ki? Ngaho genda mva mu maso, ugira vuba. Mbonera noneho n'ubujipo yari yiyambitsira. Ariko mama, mwene mama, akunda abagabo b'iki gihe babaye iki? Koko mugabo tukiri abageni tutari twanabyarana. Yewe, nzaba ndeba ibye, nta kundi nyine. Ntabwo numvaga ko mwene mama yabura ibintu nka biriya. Murumuna wanjye noneho, ariko ubundi ni iki cyamaze abagabo b'iki gihe ubwoba? Buriya ari kureba Ben, chéri chéri ari kureba Ben akabona afite taille akagira ngo arakuze. Basi ubu nta nubwo ari kubona amashereka mu maso. Kandi ibi bintu mbirangayemo, urugo rwanjye rwasenyutse ndureba, kuko ukuntu mbasanze ntabwo biriya bintu ari amahoro. Kugeza ubwo afata agakomo yakuye Dubai akakamuha no kurushira namwinginze ngo akama kakanye. Biraba ibyuya ntibibe amaraso, kuko nta kintu kiri hagati aho mfite. Gusa ndakora iki? We ambara sha mwana, ambara ambara nawe. Yashyizemo umuriro mwana. Iyo Muvuge gutyo twumve. Uraho Ndi kubyumva mani, ndi kumvira aho ngaho muvugire. Ndafata gatoya tubanze kumve ko bivuga cyane. We usonde ngere ugire nkuko yari imeze. Wavuga twumve, maze muvuge twumve. Firigo iri hariya.